Inkuge dukwiye. Inkuge dukwiye si yo muri gofero. Inkuge dukwiye nayikuye ingofero. Iyi nkuge idazikwa n'umuraba tuzi. Iyi nkuge ni inkuru inkurura umutima. Iyi nkuge si urwunge rw'igerekanyabigwa. Iyi nkuge nibwo buhungiro buzira umugaru. Kunda cyane iyi nkuge nkunda, unayikundishe bagenzi bawe. Inkuge dukwiye. Nkunda cyane ibyo mukunda, sindundarunda ngo ndyoshye aryoshye nshyenga kugira ngo nkunde. Nkundire nkubwire inkuge nkunda, unayikundishe bagenzi bawe. Inkuge dukwiye. Ni ubuhungiro buzira ibitero, buzira guterwa ndetse no gutotezwa. Ni ubuhungiro bugizwe n'ibitaramo ndetse n'abataramyi. Ngiyi inkuge dukwiye. Iyi nkuge si nk'imwe Nowa yabaje. Iyi nkuge ni nk'amabaraza amwe ya Yerusalemu yayandi abaho bahungiragamo bagategereza iteka umwami aciye. Ngiyi inkuge dukwiye mwene data. Ibishuko n'umubisha birusha amaboko. Amoko yose niyumva iyi nkuru. Iyi nkuru iturutse ibukuru. Nabwira iwacu hirya y'ibicu icumbi ryacu ni iyi nkuge ndata. Ndataha vuba ngwino tujyane twibere mu iyi nkuge nkunda. Iyi nkuge ndata nawe girate. Iyi nkuge ntiyatinye imisumari. Iyi nkuge ntiyatinye amacumu. Iyi nkuge ntiyatinye umusaraba. Iyi nkuge ntiyatinye gupfa, yarapfuye arazuka. Emmanuel ibanze ryo kuzuka. Ni nawe ugiye kutuzura vuba aha ngaha tukibanira n'abacu bacunguwe. Nimuze twese tuhakore iteraniro. Tuhakore iteraniro rifite ibyiringiro. Tuhakore itorero rifite umutoza, ari abataguza ndetse n'intyoza. Nimuze twese tumusange twibanire mu iyi nkuge ndata. Niwe Kristo tubanze ryo kuzuka. Nureba hanze ukumva induru, ukumva amajwi y'imiborogo, bataka cyane kubera intambara, bataka cyane kubera indwara, bataka cyane kubera ibyorezo, bataka cyane kubera imyuzure. Babwira yuko hari ubuhungiro, ari we Kristo wapfuye akazuka, akaba n'ibanze ry'abazutse, kandi vuba aha ngaha agiye kutujyana tukibanira iteka mu bwami bwo mu ijuru, aho tuzazira kurira ndetse no kubabara. Nshuti z'umusaraba, nimuze tujyane twibanire n'umwami wacu waducunguye. Ngaho ngwino nawe tugende umese imyambaro ya mu maraso ya ntama, tuzibanira ubuziraherezo. Yari inshuti igukunda Mbarushimana Eric. Yesu aragukunda, tuzabane mu ijuru.